nibitaro n'ubundi byo mu Burusiya ku murwa mukuru Moscow byabitse urupfu rwe ku myaka 91 y'amavuko ubu ngubu yaramaze kugira niwe muyobozi w'ubumwe bw'Abasovieti wenyine warukiriho kandi ni nawe wanyuma n'ubundi wayoboye icyo gihugu cyari ubumwe bw'Abasovieti mu itangazo ibyo bitaro byahise bishyira hagaragara bagize bati Mikhail Sergeyevich Gorbachev yitabye Imana nyuma y'igihe kinini yaramaze arwaye. Glasnost na perestroika ni politiki yamenyekanyeho kandi yanashinze zahindutse imvano yo kurangira burundu ku gihugu yarayoboye cyari cy'ubuhangange budasanzwe mwese. Gorbachev yageze ku butegetsi mu 1985 ako kanya ahita atangiza impinduka nyinshi kandi zikomeye mu mitegekere y'ubumwe bw'Abasovieti. Gahunda yazo kwari ukuvugurura ingamba zo guteza imbere ubukungu bw'igihugu. Ibyo ngibyo byasabaga impinduka nyinshi cyane n'ibyemezo bidasanzwe kandi byihariye. Ni muri ubwo buryo yahise yihutira gushyiraho politiki ya mbere yiswe Glasnost bisobanura gukorera mu mucyo. Ibyo bituma abaturage bemererwa uburenganzira busesuye bwo gutanga ibitekerezo no kubivuga ku mugaragaro yewe n'abafite ibyo banenga bakabigaragaza nta nkomyi. Ibyo ni ibintu bitari bisanzwe na gato mu mitegekere ya gikomunist yewe n'ubu ngubu. Byari bishya cyane rero mu bumwe bw'Abasovieti. Hejuru y'ibyo Gorbachev kandi atangiza politiki yindi yiswe perestroika bisobanura kongera kwiyubaka. Iyo yari ishingiye ku gusenya ubugenzuzi bwa leta ku gice kinini cy'ubukungu ndetse n'imitegekere ahubwo ubutegetsi nyabwo bukegerezwa abaturage iba decentralisation. Izo nazo zikaba impinduka zidasanzwe kuko mu butegetsi bwa gikomunisti byose bishingira n'ubundi ku buyobozi bukuru bw'ishyaka rya gikomunisti riba riri ku butegetsi. Nk'umwe rero mu bategetsi bariho mu bihe nawe yategekaga ubumwe bw'Abasovieti kugeza busenyutse burundu, Gorbachev yari mutegetsi ki? Mikhail Gorbachev ni umwe mu bategetsi nyine bamamaye cyane mu kinyejana cyose gishize cya 20. Gorbachev ni uwo bwe wayoboye igikorwa cyo kurangira kuba ubumwe bw'Abasovieti bwari bumaze imyaka 70 yose buraho ngaho. Politiki yatangije zakurikiranye n'imvururu nyinshi ku buryo ari nazo zifatwa nk'izatangije kurangira burundu k'ubwo bumwe bw'Abasovieti. Niwe wanatangije ahubwo irangira ry'ubutegetsi bwa gikomunisti mu bihugu byinshi byahoranye n'Uburusiya muri ubwo bumwe ndetse n'ibindi bitabubarizwagamo ariko byayoborwaga gikomunisti binarebererwa n'Uburusiya. Ku rwego mpuzamahanga, Gorbachev yafashwe nk'uwagize inkino urwo ruhare mu gutuma intambara y'ubutiti irangira kandi abasha kumvikana byihuse n'Abanyamerika mu biganiro byageze kuri byinshi yahoraga agirana na Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri ibyo bihe Ronald Reagan. Byanatumye ibihugu byombi ku rundi ruhande bisenga ibisasu kirembuzi byinshi byari bifite ndetse biniyemeza ahubwo kurwanya ikwirakwira ryabyo mwese. Yafashe kandi umwanzuro wo kugabanya cyane ingabo z'Abasovieti, abasirikare babo arasinya bava muri Afghanistan. Nintwari ikomeye ku ruhande rumwe n'ikigwari cy'umugambanyi mubi cyane ku bandi ni wo murage Gorbachev asize inyuma ye. Mu gice cy'uburengerazuba bw'isi muri rusange, Mikhail Gorbachev bamufashe mu bihe byose nk'intwari y'akataraboneka arubahwa bikomeye kuko ubumwe bw'Abasovieti yakoze ibishoboka byose bugasenyuka nta ntambara zikomeye zibayeho bukarangira mu mahoro muri make. Mu gihe abandi bamubanjirije buruko hari imyigaragambyo yatangiraga kubaho, bamwe basaba ubwigenge bwabo bw'ibihugu byabo bivanwe muri ubwo bumwe bw'Abasovieti. Iyo yahitaga ihinduka imyigaragambyo basenyaga mu mbaraga z'urusaso ndetse no kumeneka kw'amaraso mu buryo bukomeye. Nyamara hanini mu Burusiya no mu bandi bose batashimye irangira ry'ubumwe bw'Abasovieti ntabwo ari uko bamufashe, nta butwari namba bamubonanye Gorbachev. Ibyo byagarukwaho cyane n'abari batuye muri Cuba, bahise batakaza inkunga yose bagenerwaga n'ubumwe bw'Abasovieti. Ubukungu bwaraguye barashoberwa. Nko mu Burusiya ubwaho rero bamwe bakeneye umugambanyi mubi cyane, ni nawe watumye Abanyamerika basigara ari rwo ruhande rwonyine gusa rugena imirongo isinyuzwamo. Mu gihe ibyo ngibyo ngo bitari gushoboka iho ubumwe bw'Abasovieti bugumbaho ntibusenyuke, ibyo ngibyo nawe ntabwo yatinze kubibona. Byagaragariye neza mu matora yabaye mu 1996 mu myaka 5 gusa yakurikiye irangira ry'ubumwe bw'Abasovieti. Gorbachev yari ishutse nk'umuyobozi wa nyuma w'ubumwe bw'Abasovieti yikorereza kujya gupiganirwa n'abandi umwanya wo kuba perezida w'Uburusiya. Abaturage nabo ntabwo bamutindiye, barabimweretse byihuse berekana ko ntawe umushyigikiye rwose ku buryo abandi bose bamwandikiriye cyane muri ayo matora akagira ahubwo ijwi rimwe ryonyine gusa ku ijana. Kutamwemera abaturage b'Abarusiya nabo bari babimwandikiye rwose banabisinyaho neza ku makarita y'itora. Nta kabuza nyine Gorbachev ni umwe mu bayobozi bakuru b'ibihugu cyangwa abanyapolitiki bakomeye baranze ikinyejana cyose gishize cya 20. Urupfu rwe rero rwagarutsweho cyane na benshi ariko nabyo bikagaragaza uko yagiye afatwa n'impande zitandukanye.
Icya kabiri ni uko apfuye mu biho bumwe bw'Abasovieti yayoboye bwa nyuma bwarimo bugarukwaho cyane nk'imwe mu mpamvu shingiro y'ibibazo byinshi byasizwe n'iryo rangira ry'ubumwe bw'Abasovieti yaho zayoboye birimo ahubwo n'intambara irwanirwa ubu muri Ukraine yahoranye n'Uburusiya muri ubwo bumwe Uburusiya nabwo butasebye guhoza ijisho nyine kuri ibyo bihugu byose babuhoranyemo. Perezida Joe Biden wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ati igihugu cyacu uyu munsi kiriho namira kandi kibuka umugabo Gorbachev wagize icyerekezo gihambaye mu kuganisha isi mu nzira ikwiye no guhagarika ihangana ry'ibyago n'intambara nyinshi zariho mu isi. Ubwo yageraga ku butegetsi intambara y'ubutita yari imaze imyaka 40 yose irwanwa inahitana benshi isenya byose aho yarwaniwe hose. Biden ati Gorbachev yari intwari cyane ku buryo yahisemo ahubwo guhagarika ibyo byose ahitamo inzira ya demokarasi no guhagarika ikwirakwira ry'ibitwaro kirimbuzi mwese. Yafashe umwanzuro kandi azi neza ko ibyo bihita bituma ubutegetsi bwe burangira nk'umunyapolitiki umwe, ariko nanone azi neza ko agiye gukiza ubuzima bwa miliyoni nyinshi z'abandi bantu hirya no hino mwese. Yahisemo isi y'umutuzo n'amahoro. Arnold Schwarzenegger yabaye guverineri wa Leta ya California muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse n'umwe mu bakinnyi ba filime w'icyamamare cyane yavuze ko wigiye byinshi mu butwari budasanzwe Gorbachev yagize mu bihe bye ndetse n'ubushake yagize mu guhagarika intambara nyinshi zari hirya no hino mwese. Mwihangana na Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu ntambara y'ubutita avuga ko icyemezo yafashe ikindi kingo cyagize ingaruka zikomeye hose mwese, ariko kigahagarikana n'uru rupfu ku bihumbi byinshi by'abaturage babarizwaga muri iryo hangana ry'amahame ya gikapitalisti n'aya gikomunisti. Naho James A. Becker wahoze ari umunyamabanga wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ushinzwe imibanire n'amahanga yavuze ko mwese atari abantu benshi bageze ku bushobozi bwo gutekereza no guhitamo igikwiye mu buryo nyabwo bakabikora yewe bazi neza ko byanabagiraho ingaruka, ariko akaba ari cyo cyonyine bahitamo gukora nk'uko Gorbachev yabikoze. Uyu James A. Becker niwe wagiranye ibiganiro birebire na Gorbachev mu myaka y'igihumbi 1990 kugira ngo ibice bibiri byari byaraciwe mu Budage byongere guhurizwa hamwe kugira ngo cyongere kuba igihugu kimwe cy'Ubudage urukuta rwabitandukanirizaga i Berlin rusenywe. Avuga ko kubyakira kwa Gorbachev kwabaye itangiriro nyaryo ryo kurangira kw'intambara y'ubutita, akabasanga batuye isi ibyo bakwiye kuzahura babyubaha no kubimushimira mu bihe byose. Undi uri mu banyamabanga ba Leta Zunze Ubumwe za Amerika b'ububanyi n'amahanga bamenyekanye gusumba abandi, Henry Alfred Kissinger, ubu nawe ubura umwaka umwe gusa ngo yuzuze ijana ifunze. Ati abanyaburayi, abarusiya n'abandi bose mwese ku migabane yose bamenye neza rwose ko bafite umwenda ukomeye w'ishimwe rihambaye ku byago Gorbachev yabakijije, baba ari ababyemera n'abatabyemera, ababizi n'abatarabimenye. Nuko nguko biri, nta kivanaho ko yatabaye ikiremwa muntu mu gihe nyacyo ahitamo kurangiza intambara y'ubutita. Mu bumwe bw'Uburayi naho abategetsi benshi bunamiye Gorbachev banashimye ubutwari ngo bwamuranze nka Emmanuel Macron w'Ubufaransa. Ati ubutwari bwa Gorbachev buzahora bwibukwa ko ari bwo bwakesheje Uburayi mu bihe by'amahoro n'ituze turambyemo dutya, kandi byanahinduye rwose amateka yose y'Uburayi aganishwa mu cyerekezo gikwiye. Tishah wa Ireland cyangwa ubwo ngo ubwo minisitiri w'intebe wa Ireland Michael Martin nawe yunamiye Gorbachev avuga ko ari umugabo waranzwe n'icyerekezo gikwiye guhitamo gukorera mu mucyo no kubaka ikiraro gihuza uburengerazuba bw'isi n'Uburusiya. Naho Chancellor wa Autriche Karl Nehammer yavuze ko Gorbachev akwiye igihe cyose kwibuka nk'umuhuza w'uburengerazuba n'uburasirazuba bw'isi. Minisitiri w'intebe w'Ubuholandi Mark Rutte yavuze ko urupfu rwa Gorbachev ari igihombo gikomeye ku isi, isi itakaje umuhuza ukomeye kandi wagize uruhare narwo rukomeye cyane mu mateka yayo. Ni benshi bakomeje n'ubundi kugaruka kuri urwo rupfu rwa Mikhail Gorbachev. Antonio Guterres uyoboye umuryango w'abibumbye n'abaki Gorbachev yari umuyobozi n'umunyapolitiki wahinduye urugendo rwose rw'amateka y'isi ayavana mu nzira imwe ayerekeza mu yindi nziza. Guterres ati nta wundi muntu n'umwe ku isi wakwemeza ko yagize uruhare rusumburwe mu kurangiza intambara y'ubutita. Naho mu Burusiya Gorbachev apfuye bamufataga mu buryo butandukanye. Bamwe bemera ko koko yagize neza cyane mu kurangiza intambara y'ubutita ndetse no kureka ubumwe bw'Abasovieti bugasenyuka maze ibihugu byahoze bibuhuriyemo bikigenga bose bagahitamo inzira zibabereye, mu gihe abandi ariko ku rundi ruhande bamufata nk'uwashegeshe bikomeye igihugu cyabo akagambana n'abanyamerika n'abandi banyaburayi kugira ngo ubuhangange bw'Abarusiya burangire. Nk'ikinyamakuru Komsomolskaya Pravda cyanditse ko igice kimwe cy'Abarusiya bemera ko Gorbachev yabahaye ubwisanzure bukomeye ndetse no kugira uruhare mu bibera muri politiki y'igihugu cyabo kandi bitarahozeho. Abandi batunguwe ntacyo yakoze cyakora ruhuke mu mahoro gusa, ariko yatugurishije n'abanyamerika ntabwo twigeze tubyibagirwa. Abati yatabu umugambanyi n'umunyantege nke n'ubu ngubu ibibazo Uburusiya bufite kubera intambara muri Ukraine ntabwo byakabaye byaririwe bigerwaho.
Ikinyamakuru Moscow Times cyandikirwa mu Burusiya ariko mu Cyongereza kiti Gorbachev uruhare rwe mu guhagarika intambara y'ubutita na Abarusiya benshi n'ubu ngubu babimushimira ariko n'ubundi apfuye abandi bakimufata nk'umwe mu bagabo bo kwitondera bikomeye kuko utamenya ubugambanyi bwe aho bwagira umupaka. Naho ikinyamakuru Investia kiturupfu rwa Gorbachev ni nko kuranduka ku icyapa cy'inzira ndende y'amateka, icyapa kikagwa ariko aho cyahoze hakazakomeza kukitirirwa n'ubundi mu bihe byose. Hanyuma dusoreze ku mibandire ya Gorbachev na perezida w'Uburusiya w'ubungubu Vladimir Putin. Mbere ya byose, Putin nawe yavuze ko yababajwe cyane n'urupfu rwa Gorbachev kandi ngo akaba agomba no kohereza ubutumwa bwihariye bwihanganisha umuryango we abavandimwe n'inshuti. Ni byinshi ariko Gorbachev atavuze ho rumwe na Putin kandi ntiyatenye kubigaragaza ku karubanda, kimwe n'ibyo bemeranijweho nabyo yarabivuze ku mugaragaro. Gorbachev yavuze nk'ubwo ngobwo ko kuva Putin ageze ku butegetsi mu myaka y'ibihumbi bibiri ngo kenshi batigeze bavuga rumwe. Putin nawe rimwe yigeze kuvuga ko asanga rwose Gorbachev akwiye gufunga umunwa we. Gorbachev nawe akibyumva agaruka kumuseka nanone mu itangazamakuru agira ati ariko kandi uriya muhungu nawe arakara nabi rwose kandi akagira n'ikinyabupfura gike cyo kongera kugaruka kubigaragaza mu ruhame. Ati niba warakaye ni ibintu bisanzwe ariko nta urata uburakari, urarakara ugashaka aho ubugiye ukazagaruka noneho mu bandi byo ngibyo utakibirimo. Gorbachev kandi haheruka kuvuga ko Putin akwiye gusiga aho akareka kujya hoza ku nkona batavuga rumwe nawe cyangwa ngo abandi bicwe batishwe bagatabwa muri yombi. Ati ntabwo numva rwose ikigero cy'ubwoba Putin agira aho bunashingira ku buryo yibasira bene aka kage n'abantu be. Gorbachev kandi aherukaga kuvuga ko ubutegetsi bwa Putin ngo bwuzuyemo abajura ruharwa. Ariko ku rundi ruhande Gorbachev nawe yashyigikiye byimazeyo ku Burusiya bwigarurira intara ya Crimea yahoze kuri Ukraine aho hari mu mwaka w'ibihumbi 2014. Yanenze cyane nanone ibihano amahanga yahise ashyiriraho Burusiya. Mu bihumbi 2016 abanya-Ukraine bamushyize ku rutonde rwirabura rw'amazina y'abantu batemerewe na gato gukandagiza ibirenge byabo muri Ukraine mu gihe cy'imyaka 5 uhereye nyinaho ngaho mu bihumbi 2016. Ubwo intambara yatangiraga muri uyu mwaka muri Ukraine, Gorbachev nanone ntiyabuze kugira icyo abivugaho. Yahise yihutira gusohora itangazo asaba ko imirwano ihita ihagarikwa impande zombi zigakemura ibibazo bafitanye binyuze mu biganiro. Ariko ku rundi ruhande nawe yasangaga kujya kwa Ukraine mu muryango wa OTAN ari ugushyira mu kaga umutekano w'Uburusiya. iFix Technology Limited turacuruza kandi tukabakorera ibikoresho byose bya Apple. Mu gihe wahura n'ibibazo by'ibikoreshereze yabyo cyangwa se ukundi kwangirika Mac computer, iPhone cyangwa iPad, ni ibikoresho twe dufite mu bunararibonye bw'imyaka myinshi. Turi abafatanya bikorwa kandi ba Positivo BGH. Turahari ngo tubakemurire ibibazo byose mwagira nari bikorere ya computers z'iki kigo. Hanyuma kandi dutanga n'amahugurwa ku banyeshuri n'abandi mwese mwifuza kugira ubumenyi buhagije mu gukora ibikoresho bya Apple, byaba byangiritse cyangwa se no kubisubiza imikorere ikwiye y'umwimerere wabyo. Tubarizwa muri Atene Building, etage ya kabiri, mu cyumba 050. Waduhamagara kandi kuri 0788 44 21 27 27 cyangwa nanone kuri 0788 44 24 63. iFix Technology Limited. We are Apple Devices Experts.